nyiriwe nanone ndashaka kubatera umwete w'uko dusangira ijambo ry'imana uyu munsi. Noneho ndashaka ko dukoresha iminota yisumbuyeho tugasoma igitabo cya Daniyeli igice cya gatandatu. Turakoresha umurongo wa 16 na 18 tujye ku wa 24. 16 ni igice cya gatatu, umurongo wa 16 n'uwa 18. Haravuga ngo Sadraka na Meshaki na Abednego basubiza umwami bati, Nebukadinezari nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo. Niba ari byo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana kandi izadukiza ukuboko kwawe Nyagasani, ariko naho itadukiza Nyagasani, umenye ko tutari bukorere imana zawe habe no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu wakoze. Murongo wa 24 ngo uwo mwanya umwami Nebukadinezari aratangara, ahaguruka n'ingoga abaza abajyanama bati, harya ntitwajugunye mu muriro abantu batatu baboshywe? Baramusubiza bati, ni koko Nyagasani. Arababwira ati, dore ndareba abantu bane babohowe bagenda mu muriro hagati kandi ntacyo babaye, ariko ishusho y'uwa kane irasa n'iy'umwana w'Imana. Amen. Iki gice ni inkuru nini nahaye umutwe uvuga ngo the fourth man in the fire, cyangwa se umugabo wa kane mu muriro. Ni ikintu ubundi byagafashe nk'iminota nabura 40 na, ariko turabihina tubishyire muri 20 na. Ariko ndashaka kuganira namwe kuri iri jambo kugira ngo iminsi yose ubaho, igihe cyose uri mu muriro, niba uri mu muriro ufite ibyiringiro, umenye ngo uri kumwe n'umugabo wa kane uri mu muriro. Iyo shusho muri kumwe irasa n'iy'umwana w'Imana kandi Satani arayitinya. Ni nawe uzayibona mbere. Ushobora no guhita udahita uyibona wowe, ariko Satani ahita abona uwo mwana w'Imana kwa kuri iruhande. Ntuhagarike umutima, uguhagurukiye arabibona n'amaso ye ku iruhande rwawe. Hari ishusho y'umwana w'Imana mugendana. Imana ishimwe. Iyi nkuru rero, igitabo cya Daniyeli cyose gitangirana n'inkuru y'Abisiraheli banyagwa na Babuloni, maze ngo batoranya abahungu b'abasore b'abanyaburanga b'abahanga mu byo kumenya, bava mu miryango ikomeye y'ibwami no mu bisonga, babazana i Babuloni ibwami kugira ngo bigishwe umuco w'i Babuloni babakoresha. Bahageze mu murongo wa 8 w'igice cya mbere, Daniyeli warahiga mu mutima aravuga ngo cyakorage, ngo bagomba kuzajya basangira n'umwami bakanywa ku byo yanyoye. Ararahira ati, cyakorage sinzarya ibyo by'ubwami, sinzigera mbyiyandikisha, habe no kunywa ku musa wa vino. Ubundi cyitwa umusa ku banywa b'inzoga ni kamwe gake kadafite icyo gatwaye, ariko Daniyeli we yaravuze ngo nako gake kadafite icyo gatwaye. Umuntu anywa ntagaragaze ko yasinze, umuntu anywa ntagire hangover, umuntu anywa ntazinuke, ariko wamureba wende wakumva nk'ukuntu avuga, niba yitonda bakumva aravuga cyane uyu munsi, gakeka utari kubona harimo akantu, waba umenya ariko aba umunsi ariko wanyoye cyangwa hari ubundi buryo. Ariko ikiswe umusa ni akantu gake, ni ugutestinga. Ariko waravuga ngo nako gake inshuti zanjye zitamenya ko nakoze, nako gake umugore cyangwa umugabo wanjye atamenya ko nakoze, nako gake abo dukorana batabimenya, nako gake abo turirimbana batabimenya, nako gake katatuma pastora mpagarika mu rusengero, jyewe sinzigera nkakora nubwo ndi mu isi yuzuye ibyaha, kuko bari Babuloni mu isi y'abapagani. Ahiga atyo ngo uhereye ubu jye sinzigera niyandurisha ibyo kurya by'ibwami, habe na vino y'umusa, habe n'umusa wa vino y'umwana. Ni ibintu byinshi byagiye biba buryo iyo twakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu tukarahira, tuba dutangiye intambara, tuba twambaye iniforume, duhetse imbunda, dutangiye intambara hagati yacu na Satani. Ubwo rero iyo dutangiye Satani aba ari kocinga mwahura akakurwanya nyine. Kuva arahiye iyo ndahiro haza byinshi, haza gusenga umwami, haza gusenga igishushanyo, haza byinshi, kandi igihe cyose ibyazaga byose byabaga bigamije ngo Daniyeli n'abahungu bandi bamwiyunzeho Shadraka na Meshaki na Abednego bareke gusenga Imana yabo. Nta kindi byabashakaga, nta kindaga kubica,
ntakendaga kubakenesha oya kwari ukugira ngo nabure umunsi umwe isegonda rimwe Daniyeli aboneke amasaha yamenyereye yo gusengwa Imana yaremye ijuru n'isi atarimo kuyisenga ahubwo ndasenga igishushanyo cyangwa senga umwami cyangwa ibindi ibintu byose niba wizera Kristo mwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ukaba warabumuhaye ukaba waramwihaye ngo akuyobore burya ibintu byose biza mu buzima bwawe ni ibigamije ngo urekere gusenga Imana y'ururema noneho uyituke noneho uyinube noneho uyahukaneho ngo yaraguhemukiye noneho abantu bumva uyivuga nabi burya nicyo Satani ashaka uhindura ijambo uburi cyo uvuga umuntu utajyaga buri cyo avuga mu bantu wajyaga ahora hamya noneho yicare mu bantu ajunjame aburi cyo avuga cyangwa avuga ibinyuranye n'ibyo yavugaga cyangwa akunde cyane ibyo yangaga ayoboka inzoga ayoboka itabi ayoboka ubusambanyi ayoboka ibintu abantu batamukekagaho burya ni mana nicyo Satani ashaka hangana rero arahiga ubugingo bwawe maze uyu munsi noneho ngo bari barikoze igishushanyo ngo bagishyira mu kibaya ngo umwami ngo atanga itegeko ngo nibavuze amakondera n'inanga n'amabubura ibicurango byo icyavuga ijwi cyose abantu bakumva nikivuga ngo umuntu wese ahari mu bihugu 120 by'ababuroni uyu mwami yayoboraga ngo umuntu wese ahari nabyumva yubara arasenga icyo gishushanyo Daniyeli na Meshaki na Abedenego nabo bumva iryo tegeko kandi ryarabarebaga ariko ngo bararahira twebwe ntidushobora ubwa mbere abantu bose barubarara hasigara abahungu batatu ubwa kabiri barubarara hasigara abahungu batatu abantu babona umwami ntiyabimenye bajya kumuregera kuko barabangaga aba bahungu bari abahungu beza babahanga babakiranutsi umwami yatoranyije arabiyegereza nk'abahungu babahanga kandi bafite ubushobozi hanyuma uko ahora abapromotinga babandi barabanga babagirira ishyari niyo mpamvu ikosa ryose bakoraga babaga bari ripotinze kare barabarega rero yuko noneho bo ari bo bantu basigaye badasenga icyo gishushanyo umwami aha rero twumvise umwami yarabahamagaye yarababaza ati none ni mwebwe mwibwirije kudasenga igishushanyo njye ubwanjye nikoreye bati nitwe none se ni iyihe mana iri bubakize amaboko yanjye nibwo bamushubije ngo naho itandukize naho itandukize naho itaduha amafaranga mu bukene naho itatugaburira mu nzara naho itadukize iyo ndwara tuzapfa tumwiringiye niko yabo yavuze ati jyewe nzapfa nyiringiye sinzikuraho gukiranuka kwanjye bigira intego ubigambirire mu mutima uzasoza ubuzima bwawe amahoro kandi ku munsi w'amateka uteye ubwoba wa wundi abapfuye bazazuka abakiriho bakaza imbere y'intebe y'imanza twese ngo tugahurira hamwe umunsi umucunguzi azahagarara ku bicu agahamagara amazina y'abera umunsi mukuru umunsi tuzajya mu ijuru iyo nkuru tubarirwa yaretse kuba inkuru kwabaye kure umunsi tuzaba tutagisonza tutakirwa tutakifuza uwo munsi uzaba wishimye uzaba warabikiye ubugingo bwawe kubaho iteka uwo munsi kandi ukomeye kurusha indi minsi yose twagize mu isi indi minsi yose rero ni mitoya cyane ntika kugomboze maze mwamara rakara ngo aravuga ati cyambere mwenyegeze itanura karindwi akagize gate wa rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi ryake ritwike byikubye inshuro indwi uko ryatwikaga n'ubundi bwose umuriro uratwika niyo cyabigishirira kirakotse ukavugisha niyo yabimbabura uwakubwira ngo yiryameho ariko benyegeze itanura reka tuvuge ngo inyanja y'umuriro kuko ari kubaterura bakabajugunyamo bivuga ngo babajugunyaga ahantu hanini ntabwo ari bafata inyanja y'umuriro bayongera ubushyuhe bukube karindwi bazana abagabo b'imbaraga ku buryo ntawe uri bubacike ngo yiruke ariko n'ubundi muri iryo teraniro ry'abantu benshi ntiwakwiruka nka ngo ujye kure abantu babyigana ntiwabona aho wirukira kandi bo bari barahiye batari buniruke ariko haza abagabo b'imbaraga babafate bashubiye muri wa muriro wanyegejwe karindwi koko abahungu bararahira barangije bararyenyegeza itanura ba bagabo baba hafi bari batinze kuvuga izo nzogera barabivuza abahungu banga kubarara umwamaza biranwa n'uburakara ati mubafate mubajugunyemo mbere y'uko babanyembarwa babajugunyamo umuriro uca inyuma y'ababandi bari imbere bagomba kubanzamo urahaba abanyembaraga b'umwami baba aribo bashya mbere
iki kintu ngira ngo Imana yagikoreye kabiri. Kimwe cyo iby'abanzi baduteze nibo bizabanza. Umuriro Satani yaduteze ni uzatwika mbere. Icyo twifuzaho niwe kizaba. Icyo nicyo cya mbere Imana yabikoreye. Ikindi cya kabiri yagize ngo abantu bamenye ko uyu muriro wotsa batagira ngo ni umuriro ufite ukundi umeze. Iyi nkuru muri Bibiliya ntiyariwe ifite imbaraga zingana n'izifite uyu munsi. Iya buriya muriro utarabanje gutwika bari abantu, ahari abantu bari kugira ngo wenda ni umuriro utaru sinzi abantu bari kugira ngo ntutwike, ariko kugira ngo bamenye ko wotsa nibabona butokeje bitangaze warabanje wotsa b'abanyembaraga zandahangarwa z'umwami. Abandi bajyamo murongo wa 24 nasomye ngo umwami Nebukadinezari arahaguruka aratangara aravuga ati ibi ni ibiki, twitwajugunye abantu batatu. Icyo ni icya mbere, ni batatu. Icya kabiri baboshywe batabasha kwinyeganyeza, mu yandi magambo bambaye amapingu. Yego, dore rero igitangaje, mbonye bane. Kane mu Giheburayo ngo isobanura umuryango doa. Kane isobanura umuryango, mu yandi magambo umwami umuremyi w'ijuru n'isi yashyizeho exit mu nyubako dukunda kwinjiramo. Ubukinjira ukabona ngo entry, ukabona handi ngo exit. Exit ni ubusohokero. Umwami yaje azana irembo rihungirwamo umuriro. Bakunda kwandika nko ku modoka cyangwa handi hantu ngo emergency exit, ukabona n'ubundi hari ikirahuri. Ariko bashatse kuvuga ngo nihaba nk'impanuka, nihaba nk'umuriro, aha hantu ikirahure cyakurwamo byihutirwa, abantu bakahaca bagaca amadirishya cyangwa ahandi bagasohoka. Ni ukuvuga ngo umwami ubwe yari imanuka, umwana w'intama w'Imana azana emergency exit from the fire, azana umuryango usohokerwamo vuba iyo umuntu yinjiye mu muriro. Ati mbonye abantu bane, mbonye umuryango, mbonye emergency exit, mbonye ubutabazi bwihuse. Cya kabiri, uwa kane mbonye bari kumwe. Icya gatatu, abo bantu ntabwo bagihambire ngo twabashyizemo bahambire. Umuriro watwitse amapingu kandi bo ntiwabatwika. Icyo nakivuzeho, umuriro Satani yaducaniye niwe uzatwika mbere. Ntimugahangayikishwe n'abarozi n'ibigize bite. Niba ufite ibyiringiro ukunda Imana, baza ubwo baguteza nibo bazabwirira, cyangwa buzaribwa n'abana babo, cyangwa buzapfa ubusa. Ariko wowe ufite urukuta rugukingirije, hari emergency exit, hari uwa kane, hari umuryango wo guhunga unyuzemo. Ati mbuze iminyururu kuri bo. Iminyururu ni umuriro wabaye igikoresho cy'Imana, urabanza utwika iminyururu, umuntu arabohoka. Hari ibintu byinshi twanyuzemo. Abantu benshi batanga ubuhamya bw'ibihe bikomeye Imana yabanyujijemo, arakubwira ngo cyakora namenye ubwenge, cyakora hagati aho namenye gusenga, cyakora namenye gushaka Imana. Ukumva ibihe bikomeye yanyuzemo ntibyamwishe nk'uko abantu batekerezaga, byaramukijije. Hagati aho mu muriro iminyururu yahiye, abantu baguma bahagaze ari bazima. Ikindi, uwo muntu mbonye wa kane arasa n'umwana w'intama w'Imana. Biratangaje, mu bice tugenda dusoma aho Yesu yabanaga n'abantu mbona nkubone, nguye yahuraga n'umuntu urimo abadayimoni. Abadayimoni batakaga bakiri kure, bakavuga ngo Yesu mwene Dawidi ngo duhuriye hehe, tubabare utwohereze mu ntama, gira utya n'utya. Ariko abantu bari kumwe nawe batamutangariye, abamukikije, ariko abadayimoni bamubona bo bakamutangarira ndetse bakamuhunga. Ni umwami w'i Babuloni wabonye mbere y'undi muntu uwo ari we wese. Birashoboka yuko n'aba basore bari batarabona uwo mwana w'intama w'Imana mu muriro, ariko umwami w'i Babuloni, wa mupagani wavuze ngo iyo mana yanyu, Imana yabasha kubakiza amaboko yanjye, ni iyihe? Niwe wa mbere ubonye Imana mu muriro idashya. Humura ibyo unyuramo, bizamenyesha abagukikije batari bamenye Imana. Imana muri wowe haza reflecting, wowe uzamurika isura y'Imana, abantu bazamenya Imana kuri wowe. Nuhagarara mu muriro ukagira ibyiringiro, iminyururu igashya ntushye, humura uzaba amahoro. Ndashaka ko dusoma
igice cyo mu byakozwe n'intumwa Oya reka tubanze Yobu 13:15. Niturangiza turasoma ibyakozwe n'intumwa 7. Yobu 13:15. Ariko nahababwiye nagumye mpavuga kenshi ariko reka mpasubiremo haravuga ngo naho yanyica napfa nyiringira nubwo bimeze bityo inzira zanjye nzazikomeza imbere yayo amen 16 ngo ibyo nabyo bizambera agakiza kuko ari nta muntu uhakana imana uzaza imbere yayo hari ubwo rero ibikomeye bidutera kuyihakana ariko ngo uyihakana ntabwo azaza imbere yayo byakozwe n'intumwa igice cya 7 igice cya 7 umurongo wa 55 ndagenda ngere kwa 60 ugomba dasoma 50 haravuga ngo bicisha Stefano amabuye ngo babyumve batyo bazabiranwa n'uburakari bamuhekenyera amenyo ariko Stefano yuzuye umwuka wera ararama atumbira mu ijuru abona ubwiza bw'Imana na Yesu ahagaze iburyo bw'Imana aravuga ati dore mbonye ijuru rikingutse n'umwana w'umuntu ahagaze iburyo bw'Imana barasakuza cyane biziba amatwi bamugwirira icyarimwe baramukurubana bamuvana mu murwa bamwicisha amabuye abagabo bamushinje bashyira imyenda yabo ku birenge by'umusore witwaga Sawuli bakimutera amabuye arambaza aravuga ati mwami Yesu akira umwuka wanjye arapfukama avuga ijwi rirenga ati mwami ntubabareho iki cyaha amaze kuvuga atya arasinzira nuko Sawuli nawe ashima ko yicwa iyo duhagararanye n'umwana w'intama w'Imana mu muriro kimwe cyo amaso yacu araweza tukamubona ibyiringiro byacu bikiyongera Stefano bagiye kumwicisha amabuye bamaramaje ariko ngo yubuye amaso ntiyayahanga babandi bagiye kumwica ntiyareba inshuti zasize nk'ibyo twe tuba turebye tumeze nabi tubona tugiye gupfa tuba tureba akazi tuba tureba amafaranga tuba tureba ubucuruzi tuba tureba amatungo tuba tureba amafamu dusize ugasanga umuntu ntababajwe n'ikindi ababajwe n'ibyo ibintu bye yakoreye agiye atari Stefano ntiyubitse amaso mu isi yarayubuye areba mu ijuru arebye ngo abone umwana w'intama w'Imana ngo ahagaze iruhande rw'intebe ya se abona ahantu agiye abona protokole nziza igiye kumwakira yagaruye amaso mu isi yuzuye imbabazi arababarira aravuga ati Imana ntubabareho icya ngo ntabwo bazi icyo bakora baramukurubana baramwica nutagira ibyiringiro ni ngombwa mu muriro uzanyuramo n'abadakunda Imana barageragezwa bahura n'ibyago kuko dutuye mu isi y'akaga n'abadakunda Imana bararwaza cyangwa bakarwara nabo barakena nabo barahomba ni ngombwa umuriro wagutegereje ariko nubana n'umwana w'intama w'Imana ukanyura mu muriro uri kumwe nawe uzagira ibyiringiro babarira isi wowe kuyibaraho urubanza rutari urwaye uzagira ibyiringiro ujye mu ijuru wishimye uzagira ibyiringiro ububike ubugingo bw'iteka uzagira ibyiringiro ubeho ubuzima buzasiga inkuru nziza Imana ishimwe yubuye amaso abonye uwo munezero aratangara igitabo cy'ibyahishuwe ndagikunda cyane ariko nkunda cyane inkuru ya Yohana wakeretswe nigize kugiteguraho ijambo rivuga ngo imbaraga z'umutima ariko urugero rukomeye nari mfite n'urwo rwa Yohana ari ku kirwa Ipatimo ategereze gupfa yishwe n'inyamaswa ari zava mu mazi ko muzi kwikirwa ari ubutaka bwo hagati mu ruzi ari zava mu ruzi ari zava muri iryo shyamba riba rikikije amazi muswa ikenshi hafi y'amazi haba hari ibiti byinshi kuko bihora bimeze n'ibishyirirwa ari inzara ari ikintu cyose cyahamwicira ariko umutima we ntiwiheba abana n'Imana maze ngo ku munsi w'umwami Imana Kristo aramusura amuganiriza ibyahishuwe amagambo menshi akomeye ni igice kigera ngira ngo ku bice 22 ndumva ari cyo gice cya nyuma cy'ibyahishuwe ni igice kigera ku bice 22 amuganiriza ayo magambo akomeye ariko uzasoma ayo magambo ari mu byahishuwe urebe niba ari amagambo yaganirizwa umugabo ukuwe mu ngunguru y'amavuta yacaniriye ngo bamushyize mu ngunguru y'amavuta baracana yanga gushya
bayamukuyemo bamuta kukirwa bagira ngo arapfa. Aho hantu hose rata wowe wahanyura nabwo utarimo gutuka bene wanyu bagutereranye, nabwo utarimo gutuka abaturanyi ko aribo babimugiriraga, nabwo utarimo kwanga leta, nabwo utarimo kwitotomba, nabwo utarimo kuvuga kurengamo ukabona gutuza. Uzi ikintu kimbabaza? Mu bihe bikomeye turisakuriza, nitwe ubwacu twisakuriza, n'Imana yavugana natwe ntituyumve kuko turimo kwisakuriza. Hari inkuru njya numva, sinzi niba ari umugani, y'umuntu ngo wakomye induru akava akikura amenyo ahuruza kube ubwoba afite buramurenga, yahuruza akagira ngo ntibamwumvise, akongera kwikubita cyane avuza induru avaho akuka amenyo. Hagati mu bihe bikomeye iyo tudatuje ngo twibuke ko umwana w'intama w'Imana ari kumwe natwe, dushobora kuvuza induru tukikura amenyo. Ndabatera rero umwete. Iyi si ni igihe gito, ni inzira. Abantu bize barabizi, warababaraga ukarara major ukagira ute ariko kera nko muri secondaire abantu bigaga muri za kaminuza bajyaga baza kudusura bakatubwira ukuntu biga muri kaminuza, ukuntu leta isigaye baha buruse, ukuntu umuntu yigenga agasohoka mu kigo atatse uruhushya. Yababawe ubwo buryohe bwo gukumbura kaminuza bugatuma uca mu majoro mu kurya ibiryo biboneka bitinze cyangwa bidahagije utabyumva uzajya muri kaminuza. Wagera muri kaminuza ugatangira kubona abasigaye bakora bakavuga ngo uriya yigaga hano ngo nyuma y'imyaka ingahe, ukabona ari mu modoka. Yababawe amaso yose ukayakura mu masomo n'uburyo biruhije n'ibitutsi by'abarimu, ukabona imodoka uzagendamo. Aho hantu ukahanyura utamenye uko bigenze. No guca muri iyi si kugira ngo bibashe, icya mbere ni ukumenya ko umwana w'intama w'Imana muri kumwe. Niba utanamubona, humura, Satani yaramubonye kandi yaramuhungabanyije, nta giteye ubwoba. Niba utanamubona, ongera usubize amaso inyuma. Niyo mpamvu uwo muriro utadugutwitse rwose, nuko harimo umwana wa kane yazanye emergency exit, yazanye aho gusohokera hihuta. Niba wowe utanamubona, reba impamvu ntacyo wabaye, buryo urarinzwe. Ni ukubitekereza icya mbere ukamenya ko ahari, icya kabiri ukavuga ngo ariko Mana tubikiwe ijuru ntirifite uko risa. Kandi dukunda ubukwe, kandi dukunda ibitaramo, kandi dukunda ahantu hari ubwo bireba ukumvurarize gusa, hari ubwo ureba nka defile y'abayobozi, hari ubwo ureba uzajya ahantu kaminuza iri graduating urebe defile nziza, bandi bari imbere iririmba, abayobozi bambaye imyenda myiza babari inyuma. Aywe umunyeshuri uri graduating abagira ngo yageze kure. Uzajya ahantu bari burobanura umunyacyubahiro, umupastori, umusenyeri cyangwa undi mu by'amatorero, abantu bambaye imyenda isa neza, abantu bose muri protocol. Icyo kirorora kireba ukumva we mu ijuru hazaba ibyo tutabonesheje amaso. Ntihazaba nka biriya byose wabonye, ntihazaba ibisa n'umunsi w'ubukwe bwawe nubwo wakunejeje, ntihazaba ibisa n'umunsi wabyayeho imfura nubwo wari ukunejeje. Ayiwe wari umunsi mwiza, ariko mbega umunsi wo kubyara yasipi. Aywe we akana uko gasa kose, niba ari gato, niba ari keza, niba ari kanini, kavuye muri wowe bati gashyire mu gituza bati kunse, aho uba wumva wagira ngo ariko ibyo bintu byose byakunejeje. Si icya kabiri, si nusu, ntabwo bigereranywa ko biravuga ngo iby'amaso yacu atabonye, iby'amatwi atumvise, nibyo tuzabona aho badapfa. Byonyine no kuhaba uzi ko badapfa, uzi kubyara wabukishima ukavuga we ubunapfa se ntisigira akana kazarerwa nani, ariko tuzaba ahantu tutibaza ngo ubunapfa tutikanga. Ibyo byiringiro bigutera imbaraga uhangane n'uwo muriro, uwo muriro ntuzagutwika. Amen. Uhoraho muremyi w'ijuru n'isi, tuguha icyubahiro Mana, uri Imana y'imbaraga, wambaye icyubahiro no gukomera, niwe byiringiro byacu tuguhanze amaso. Turasenze ngo dukomeze duhe ibyiringiro bishya, duhe imbaraga nshya. Niba hari umuntu wumvise iri jambo
arimo kunyura mu muriro umutima we wari umaze kunegekara yari amaze kubivamo mumwongorere kuko ndabizi umuhagaze iruhande mukomange ku rutugu umwongorere ngo ndahari muhobere mwami wanjye ryamisha umutwe mu gituza cyawe arire ariramarira umwana aririra umubyeyi we yashavuye maze yongere yakira imbaraga nshya amenye ko iminyururu yamuvuyeho agende mu muriro ashize ubwoba azawusohokane mwamashimwe kandi azawusohokanemo abantu bakwakire Mana kandi uherekezeje ijambo ryawe uzibura amatwi imitima yacu uduha ubwenge buhagije turisobanukirwe turi hagaciro rikwiriye kandi rikora ibikomeye mu mitima y'abantu izina ryawe ryubahwe kandi nange unyongere imbaraga n'ubushake n'ubushobozi ijambo ryawe rigere kure izina ryawe rikomeye rihimbazwe mu izina rya Yesu amen